Reka dusome ijambo ry'Imana. EZEKIYEL 37 umurongo wa 5 kugera ku wa 6 haravuga ngo, uku niko umwami w'Uwiteka abwira aya magufa ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho, ngiye kubateraho imitsi mbakwizeho inyama, kandi mbatwikirize uruhu mbashyiremo umwuka, mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka Imana ishimwe. Uyu ni umuhanuzi EZEKIYEL, ahangaha Imana yari imubwiye kugira ngo ahanurire amagufa yumye. Umutwe w'amagambo w'iri jambo uravuga ngo, iyerekwa ry'amagufa yumye. Ni ukuri iyo usomye iki gice kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 14 wumva neza uko byagenze, uko yahanuye igufa rigasanga iryaryo, imitsi ikajyaho, Imana igateraho inyama, igahuha igashyiramo umwuka. Haleluya! Aha rero niho turi. Nk'uko niko umwami w'Uwiteka amubwira ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Reka twisengere uyu mwanya, ubwire Imana ngo, Mana, si umwuka wera nanyuzure, umwuka wawe wo mu ijuru. Hari imyuka 7 Imana ituma ku isi, ariko hari n'umwuka w'Imana ukorera muri twe, ukorera mu bera, utwuzura. Hari n'umwuka uva ku Mana. Haleluya! Wa wundi uba muri twe, utura muri twe, uwo nguwo niwe utubeshaho, ni umufasha. Yesu niwe wavuze ngo ntago adusize gutyo, ahubwo dusigiye umwuka wera w'Imana. Uwo mwuka wera w'Imana iyo ahari tubaho, iyo tumwemereye ngo akorere muri twe tubaho. Reka duhenda Imana iki gitondo tubwire Imana ngo, Mana, umwuka bw'umwuka wawe wera udutereho imitsi, aho twagendaga nta mitsi, aho twagendaga tudakomeye, udutereho imitsi bakwizeho inyama. Buri wese agira imitsi, akagira inyama ze, wese agira ibihe bye, kandi mbatwikiriza uruhu. Uwiteka dutwikiriza uruhu, izindi mpu zose z'abagome, z'inkozi z'ibizazi zidutwikiriye ziveho. Ikintu cyari cyaradukuyeho uruhu kikadushishura. Urabona kwa kundi niba uruhu nta ruriho, ni ukuvuga ngo abantu, aya magufa yari yumva n'ibirefu. Imana yonyine yasutse umwuka wayo. Ishimwe, ishimwe. Haleluya! Kandi mbatwikiriza uruhu, mbashyiremo umwuka, mubone kubaho. Hari umwuka wera w'Imana utubeshaho, umenye yuko ndi Uwiteka. Hari umwuka wera w'Imana utubeshaho, udusubizamo imbaraga, udusubizamo ibihe, udukangura ngo dusenge, uduvana hasi kuturanya n'ibikomangoma. Cyane cyane muri uku kwezi turimo kubona gukora kw'Imana. Harimo gukora kw'Imana cyane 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 cyane. Haleluya! Mwami nyir'ibihe, uburyo n'ubushobozi n'ububasha n'ubuntu, turasenze. Yesu, Yesu, Mwami w'amahoro, gitare cyacu, dusukire ku mwuka wera, ongera utwuzuze. Hari aho twari dupfiriye Mwami, hari aho twari tunaniriwe mu rugendo, ariko dusukire Mwami, turasenze kugira ngo tubeho. Mwuka wera arushaho gukorera muri twe, mwuka wera arushaho kugendera muri twe cyane. Turakwemereye, vuga turumva. Turakwemereye ukore, turakwemereye uganze. Ima muri twe mwuka wera. Data, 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 dutereho imitsi. Hari aho twagendaga gusa nta mitsi, ongera udutereho inyama, ongera udutereho yewe umwuka wera we. Dutwikirize uruhu, dutwikire, dushyiremo umwuka w'Imana, umwuka wera w'Imana. Wowe mufasha twahawe, dufashe mu gihe nk'iki. Umwuka wera w'Imana, wowe ugira neza bugacya bukira. Umwuka wera w'Imana, turagire,
turagire. Haleluya, haleluya, haleluya. Imbabazi zawe Mwami, ubuntu bwawe, kugira neza kwawe kwinshi, kudutwikire Mwami, aho kugira ngo tubone ibyiza, aho twabonye amakuba, aho twabonye ibibazo, nibyo turi ku isi hahandi biri, ariko uri Umwuka wera w'Imana urwana ukanesha. Igitondo turakubwiye ngo tugarukeho Mana, tugarukeho. Koresha umwuka wawe, koresha umwuka wawe uturemere, koresha umwuka wawe, koresha umwuka wawe mu buzima bwacu, koresha umwuka wawe Mwami, koresha umwuka wawe. Uramenya aho hariho, koresha umwuka wawe, ibintu birakunda kuri twe. Koresha umwuka wawe wera, biracyashoboka. Koresha umwuka wawe wera, harimo gutabarwa. Koresha umwuka wawe wera, turasubizwa. Haleluya, ndagushimiye Mwami, izina ryawe rihimbazwe, izina ryawe nirishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi uganze, uyu munsi buri wese ukakwinginga ngo Umwuka wera utwuzure, kugira ngo tubeho tunezerewe, kugira ngo tubeho tuguhimbaza Mana, kugira ngo tubeho tukwamamaza, tuvuga ibyaha, tuvuga urukundo rwawe Mana. Hari aho Mwami Yesu Kristo dukeneye kutuvugira, Umwuka wera tuvugire. Hari aho dukeneye Mwami kongera kuvugurura, Mwuka wera tuvugire, Mwuka wera w'Imana, Mwuka wera w'Imana. Haleluya, Mwuka wera ntuceceke ku magara yacu, ku Mwami Yesu ntuceceke. Mwuka wera w'Imana ntuceceke kubw'uyu munsi, Mwuka wera kuri buri saha y'uyu munsi. Ukora iby'imbaraga, ukora ibyacu birahinduka, ukora ubuzima bwacu burahinduka. Ukore Mwami, ukore biremera, icyubahiro kibi cy'Imana. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye Kristo, ndagushimiye Ntama w'Imana nzima. Imbabazi zawe n'urukundo rwawe n'ubuntu, Umwami himbazwa. Izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Haleluya, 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 haleluya. Urakoze Mwuka wera w'Imana, ukore ibiruta cyane ibyo twagusabye, ukore ibiruta cyane ibyo twakubwiye, ukore ibiruta cyane, ukore wowe. Haleluya. Uwiteka niwe ubikora, ngo mumenye yuko ndi Uwiteka. Uwiteka we, turakurindiriye kubw'imbaraga z'Umwuka wera, turagutegereje kubw'imbaraga z'Umwuka w'Imana. Niwe duhanze amaso. Asante Yesu. Amen, amen. Umunsi mwiza, wisengere muri iri jambo. Aho ukeneye Umwuka wera w'Imana, umwohereze, umutume, umubwire, kuko yaje kugira ngo adufashe, adukorere. Kandi urabona ko n'Imana imukoresha ku bwacu, kugira ngo tubeho tunezerewe, tugubwe neza. Sawa, ntimwibage gukora sabone cyangwa se subscribe, kandi dusangize n'abandi. Umunsi mwiza.